Murakoze cyane, nongeye kubashimira mwebwe mwese mukurikiye iki kiganiro itorero n'umurimo w'abizera. Ni Pasiteri Kanyabuganza Jean Leonard. Rero ndabasabira umugisha, Mwami Imana abahe igikundiro mu miryango yanyu, mu ngo zanyu, Mwami Imana abahe igikundiro mu rubyaro rwanyu, mu bakozi, mu bo mukorana, mu bo muturanye, Mwami Imana abahundagazeho ubwiza bwe, ishimwe n'icyubahiro bibye none n'iteka ryose, amen. Rero uyu munsi turakomeza ku ngingo ya gatandatu, aho tubona abantu bataye umurimo n'inshingano bahawe. Ariko nanone reka nongere mbibutse nanone ni ibintu 9 byimira gukora kw'Imana hagati muri twebwe, bituma Imana itabasha kugendana natwe, bituma Imana itabasha gukorana natwe. Aribyo twabonye icya mbere ni ukwibagirwa ijambo Imana yavuganye nawe. Ibyo bishobora gutuma Imana idakorana nawe. Kwibagirwa kwibona ko ari wowe uzi cyangwa ushoboye kurusha abandi, nabyo bishobora gutuma uhagarika imihamagaro y'abandi, nabyo Imana ntikorane nawe. Abantu gukora imirimo itari iyabo, nabyo bishobora gutuma Imana idakorana nabo. Abantu bicaye ntacyo bakora, icyo ngicyo nacyo gishobora gutuma Imana idabasha kubakoresha kuko ntabwo bashaka gukora. Abantu ntibagira ishyaka mu murimo w'Imana, ibyo nabyo bishobora gutuma Imana idakora kubera kuko ibyo bakagombye gukora ntibabikora. Nicyo twize hejuru, nicyo duheruka. Uyu munsi rero turareba icya gatandatu, abantu ntibagira ishyaka, abantu bataye umurimo n'inshingano bahawe. Nyuma yaho tuzareba icya 7, kugomera umwami Imana, icya 8, kubura ubumwe, icya 9, icyaha. Reka rero twihuse turebere hamwe ingingo ya 6 ituma Imana itabasha gukorana natwe. Abantu bataye umurimo n'inshingano bahawe. Nehemiya ibice 13 umurongo wa 10 haravuga ngo, kandi mumenye yuko Abalewi batahawe amagerero yabo. Ibi bituma Abalewi n'abaririmbyi bakoraga imirimo bahunga, umuntu wese ajya imusozi mu gikingi cy'iwabo. Ni ukuvuga nimba itorero dushaka ko rizamuka, ni uko turishyigikirishe ubutunzi bwacu, turishyigikirishe kubaba hafi, haba abakozi b'Imana babashe kubona ibyo kurya, babashe kubona ibibakwiriye kugira ngo bakore umurimo w'Imana banezerewe. Ndumva kugira ntabwo byaba bigoranye cyane kuza kumbwira ngo ninkusengera Imana ifungura ubucuruzi bwawe, njye naburaye. Kandi mu bucuruzi bwawe harimo umuceri, harimo umunyu, harimo isukari, harimo iki. Ni ukuvuga maze 2 ntarya, iyo ngiye kugusengera biba bingoye, kubera ko ari inshingano, nshobora kubikora ku bw'inshingano ariko ntarimo guhamanya n'umutima wanjye. Rero abantu benshi bataye umurimo atari ukubera ko bawutaye, ahubwo ni ukubera kuko babuze ikintu cyabamotiva. Bagiye gukora inshingano, umurimo w'Imana, ariko abandi bababera bagira ubugugu. Babaye bagize ubugugu, nabo bibazanira umuvumo. Ari wa wundi ntayabonye igerero rye, nawe ucuruza ntabwo ubona ko ubasha kubona inyungu, nawe uhembwa ntubasha, ku kazi biragenda nabi, kubera kuko nawe wibagiwe kuko hari abantu bagushinzwe. Rero reka dukomeze. Icyitonderwa kubw'imibiri myiza y'umuntu w'imbere, ni inshingano z'abahereza, abakozi b'Imana nabo imibereho y'umubiri ni inshingano z'iteraniro. Ni ukuvuga yimba nshaka kugira ngo nkuyobore mu buryo bwo mu mwuka, nawe ufite mu buryo bw'umwuka, nzabasha kwitanga, nshaka ijambo rigukuza, nshaka ibiguhesha umugisha, nukora wunguke. Ariko nanjye kubera ko ari ibyo ngibyo mugiyemo, nawe imibereho yanjye ni wowe wakagombye kuyireba, ukamenya simburare kandi wowe uriye ufite n'ibisaga. Abana banjye ntibirukanirwa amashuri. Yesu abaha umugisha babasha gukora ibyo ngibyo. Nshuti zanjye, bene data, ndabinginze nimufashe mu itorero mubamo, nimubashe gushyigikira abakozi b'Imana bahari, Imana yabashyize imbere, kugira ngo batabasha guta umurimo bagahugira mu byabo, hanyuma namwe mukabasha kugibwaho n'umuvumo, mukabasha ibyanyu namwe ntibigende neza. Kuko yimba gushumbye waremeye kumuyoboka, ibibazo azahura nabyo ni wowe bizaba biri ku mutwe. Niyo uzagenda ukajya gusenga ukagira gute, uzasanga ufite umuvumo kuko watereranye umuntu Imana yagushyize imbere kugira ngo nawe umutungire umubiri, nawe agutungire iby'ubugingo.
noneho nimba nawe wamubashije gutanga ibyawe kugira ngo umutungire iby'umubiri, ubashe kumufasha kugira ngo asohoke muri situwasiyo, nawe ntagire igihe cyo kugufata cyo kuba imbere y'Imana ngo agushyire imbere y'Imana agusabire umugisha. Si ngombwa ngo mube muri kumwe mu masengesho akuzirikane, nawe azagirwaho umuvumo kubera kuko nawe wabashije gukosoza inshingano zawe, nawe ntabashe kuzikora. Ni inzira ebyiri, iyo imwe ifunzwe ibintu byose birahagarara. Inshingano y'abizera ni ugufasha abahereza b'Imana, ariko muri iki gihe cyacu umwizera ashaka ko umuhereza abanza kumwinginga. Niba hariho umuntu mu itorero umerewe neza, yifite cyangwa yishoboye, ashaka gufatwa nk'umwami kandi agashaka ko ari we ugira ijambo rya nyuma. Oya, itorero si ubucuruzi ngo uhagararire imigabane yawe. Oya, icyo ukeneye mu itorero ni ubumenyi, ni inyigisho, ni ibibwirizwa, ni uguhesha umugisha. Ibyo byose bibasha kuguhesha umugisha iyo bimeze gutyo. Mugenzi wanjye, menya iki ko umwizera cyangwa umuyoboke wese inshingano ye ni ugufasha umurimo w'Imana n'abahereza bayo, nta gutegereza ko babanza gusunika. Ubu abahereza barahuze, bari mu mirimo ibafasha gushaka ibyo gufasha imibiri yabo, kubera ko abakabaye babafasha batereranye inshingano zabo. Ntabwo Imana yahamagariye abantu bose umurimo w'ubuhereza. Imana bamwe yabahamagariye kugira ngo bafashe umurimo wayo yagushyize imbere. Akazi bazi neza ni ukunegurana. Bazi ibintu byakozwe nabi gusa, ubuzima bwabo nta byiza bibabamo. Amagambo yabo naya, urabona yabigenje atya, byari kuba byiza, ariko urabona yabikoze nabi. Bazi neza kugenzura abandi. Ni indorerezi nziza. Bo ku bwabo ntaho bagaragaza gukora n'umunsi n'umwe ngo bajye mu kibuga bakine nabo, nk'uko nigeze kubivuga mu kiganiro kibanza. Mugenzi wanjye, urakora iki? Wowe ku giti cyawe injira ikibuga, ukoresha ubumenyi bwawe, ukoresha umutungo wawe. Yosuwa ibice 18 umurongo wa 3 aravuga, Yosuwa abwira Abisirayeli ati, muzageza he kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka Imana y'abasokuruza yabahaye? Hari abantu muri twe ni abanebwe mu kwakira amasezerano y'Imana. Buri kintu cyose kiri ku meza, ariko uripfumbase. Nta wagutegurira ibyo kurya ngo yongere aze akuzanira ifurusheti atangire agutamike utari kwa muganga. Ugomba kugira icyo wikoreraho nawe. Kanguka ubeshweho n'icyo wakora mu murimo w'Imana, nawe utanga ibyawe, nawe ufasha abahereza. Wiba umunebwe, gira ibyo ukorera Imana. Abacamanza ibice 5 ku murongo wa 23 haravuga ngo, nimwumve Merozi niko marayika w'Uwiteka avuze, muvume abaturage baho cyane kuko batatabaye Uwiteka kurwanya abakomeye. Nawe nimba uyobotse itorero uyu munsi ukaba utarimo gukoresha ubutunzi bwawe kugira ngo iryo torero rizamuke, uyu munsi ukaba utarimo gushyigikira abakozi b'Imana Imana yagushyize imbere, menya kuko nawe umuvumo w'Uwiteka ukuriho. Niyo mpamvu ucuruza ntibigende. Niyo mpamvu uyu munsi ukora akazi ukaba ugakoze imyaka 5, 10 ukaba utarimo kubona promosiyo. Singuhamagaye, ngiye Pasiteri Kanyabuganza, singiye guhamagaye, ariko ndagukangurira kugira ngo ngere ukangukire umurimo urimo gukora mu itorero urimo. Yesu yaguhamagariye, aguhamagara yari azi kuko uzabasha kumvira. Ibyo ngibyo bigatuma Imana ibasha kubakoresha mwese. Merozi yawavumwe kudafasha Uwiteka. Nawe uri mu mibereho mibi kuko wipfumbata iyo bigeze mu gihe cyo gukorera Imana. Rero umuvumo w'Imana uza mu bugingo bwawe. Reba neza, witegereze uwo murongo. Ntabwo ari umuntu wavumye, ahubwo ni marayika w'Uwiteka. Uyu marayika w'Uwiteka ninde? Mu isezerano rya kera yari Yesu Kristo. Rero Kristo niba ari ukuvumye kandi ahari umuvumo w'Uwiteka, nta muntu ushobora gutanga umuti cyangwa urukingo. Ukeneye kubyuka ugatangira gufasha umurimo w'Uwiteka, kugira ngo naho wibeshye kera umuvumo ukakugeraho, utangire ucagagure ku bugingo bwawe, kandi birashoboka. Reka dusome mu Ngoma za 2 ibice 24 ku murongo wa 5.
ateranya abatambyi n'abalewi, arababwira ati nimugende mujye mu midugudu y'i Buyuda musonzeranye impiya zisanisha inzu y'Imana yanyu, uko umwaka utashye mubigire vuba. Ariko abalewi ntibagira vuba. Abalewi ntibitaye ku cyifuzo cy'akazi k'Imana. Niba ibintu byose bitakozwe, ibyo ntabwo bibareba. Abalewi ni bande muri iki gihe? Ni abadiyakoni, abakuru b'itorero, ni abafasha akazi k'Imana. Dusomye mu Bakorino 12 ku murongo wa 20 naho biragaragara. Ushobora kuba uri mu bahereza Imana itarabiguhamagariye akazi k'ubuhereza, ugasanga imigambi yayo ku bugingo bwawe ari ugufasha ubuhereza. Imana yagushyize imbere. Ugomba kumenya umuhamagaro Imana yaguhaye. Ushobora kuba warahawe impano yo gutegeka, kwitangisha, gufasha abandi n'ibintu mu murimo w'Imana yagushyizemo. Koresha ayo mahirwe, Imana iraguha umugisha cyane. Dusomye muri Nehemiya 3 ku murongo wa 5 naho twabirebye twabivuze. Abaheburayo 13 ku murongo wa 7 haravuga ngo nimwibuke ababayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Ni ukuvuga uko batangaga, uko babashaga gufasha abandi. Namwe n'uyu munsi nubwo ubukungu bumeze nabi, ariko mbwira yimba urimo uri umukozi uri mu itorero, ugahembwa umushahara wose ukirira, rimwe na rimwe ugahaha umufuka w'umuceri ukagenda umara wakuyeho n'ibikombe bibiri ugafashisha umukozi w'Imana nawe akabasha kurya kuri uwo muceri. Ni ukuri korera umugisha. Hari akantu gato cyane ushobora gukora, Imana ikaguha umugisha. Nshuti yanjye, ndakwinginze ibiguhesha umugisha birahari byinshi, ahubwo uwo mugisha ufate kuko uragukikije. Kandi kera sinzi, hari imvugo twajya tuvuga twigana abantu bamwe bo mu majyaruguru bavuga ngo nta cubuca ubusa. Ndagira ngo nkubwire, mu murimo w'Imana hari ibyo usabwa gukora, hari n'ibindi kugira ngo wabashe kwakira ibindi. Rero yimba ibiganza byawe byuzuye, nta kindi kintu ushobora kwakira. Ibyo ufite n'ibyo ndetse nabyo bizagenda bigucika ubireba. Ariko nimba ubasha gushyigikira umurimo w'Imana, ufasha abakozi bayo, ufasha abantu mukorana, uririmbye muri korari, wowe urimo urasenga kugira ngo Imana iguhe inzu, undi nawe arasengera kubona ibyo kurya. Hari ikintu kimwe wabasha no gufasha mugenzi wawe kugira ngo nawe urusheho kuririmba uwo murimo, uririmbe neza. Hari n'igihe n'umwenda wamusazanye akaba amaze icyumweru ataza muri korari kurepeta, yarabuze icyo yabasha kuzanamo. Ushobora kumuha kimwe mu bitenge ufite, ushobora kumuha kimwe mu ipantaro ufite, ushobora kuba wanamufasha 10,000 cyangwa 5,000, ushobora kubitanga ukihesha umugisha. Bibiliya yadushyiriyeho icyerekezo. Tugomba gukora ibintu mu buryo bwa Bibiliya, ariko si uburyo bwa kinyarwanda. Abo batubanjirije mu kwizera babigenje gute? Tugomba rero kubigenza nk'uko babigenje. Hari ugusenga, hari ugukora. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo iki ngiki ucyumve. Abakozi, abantu bataye umurimo kubera ko bagiye mu byabo, yagiye arimo arareba agasanga abana bazabirukana ku ishuri. Rero kuri wowe kandi hari igihe waba ufite ubushobozi, nibura ukamwishyurira igihembwe kimwe umwana umwe, ahasigaye akazasigara arwana n'ibindi bihembwe, cyangwa ukamuha 1/2 cya minerivare. Cyangwa nanone hari igihe ikode rimumereye nabi, afite ubwoba kuko bagiye kurimusohoramo, wamwishyura n'ukwezi kumwe ku nzu, nabyo bikabasha kugenda neza. Erega nabasha kubona igihe, abasha kubona ibimufasha mu buzima bwa buri munsi, gukora umurimo w'Imana, kuba yasenga amasengesho y'iminsi 3 cyangwa 4, azi ko abana bari burye, akaza kuyavamo azi ko ari bwiyakire, bizaba byoroshye. Ariko imba nta kintu afite, arayasenga azi ko nataha nta kintu ari bubashe kubona, biragoye. Azayasenga by'ako kanya, ahita ajya gushaka ikiraka cyane ari buje gukura bya bintu. Ubwo umurimo w'Imana yawutaye. Rero ibyo byimira gukora kw'Imana muri twebwe. Rero nshuti yanjye, reka turekere aha ngaha. Ni Pasiteri Kanyabuganza Jean Leonard. Ushaka kumvugisha wakwandika kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara kuri 0788
8 7 0 9 9. Ndabakunda kandi turacyakomeje kugira ngo duhugurane kugira ngo tuzabashe gukora umurimo mwiza, nyir'ibihembo naza azaduhemba kandi twese tuzabona amahoro n'imigisha. Ubuntu bw'Umwami Imana bubane nawe, kandi ineza ye n'urukundo rwe bikomeze kukubaho, kandi igikundiro cye kibe hagati mu rugo rwawe no mu bawe bose, ishimwe n'icyubahiro bye n'iteka ryose. Amen.